ndanzi yarinda ganga kuristade umugano mu kare karubavu indirimbo nziza cyane igihugu cyacu dukunda igihugu cyacu urwanda rwanda nziza murayumviye abanyarwanda barayimbye karava bagaragaza ko bayikunze ko nani cyo bakongomani bakakonje kubarusha hano kuristade umugano Faradi rero mbere yuko wenda n'abakinnyi batangira gukina ubundi banza gusuzwa impande zombi ndabona imbere harangajwe imbere nyine na Minisitiri wa Siporo n'Umuco Julien Uwacu arimo gusuhuza abakinnyi ba Congo bashyitse imbere uko azaza kuba abanyarwanda ngira ngo Faradi wanahera ku ikipe y'abashyitsi kugira abadukurikiye abagiye kubanza mu kibuga uwo mubona rero ni Joel Kimwaki akaba ari umukinnyi w'ikipe ya Tukwisa Mazembe akaba ari kapiteni w'ikipe y'igihugu ya Congo ikipe rero ikaba igizwe na Matambi Ngumbile uyu akaba ari umukinnyi wa Dani Klebe Mose Mapembe Alibao Metu Moke Junior Arikandi Romalisa Mutambala Joyce w'ikipe ya Fe Klebe Arikandi Bapunga Lotolu Padu arava mu ikipe ya Fe Klebe Kimwaki Mpela Joel wa Tukwisa Mazembe Munganga Omba Nelson wa Fe Klebe Kanzi Doxa Doxa wa Dani Klebe Mote Mapembe Ali Lusa Disuba Sisi Lagi na wava mkipe ya Vek Lebe Ali Kandi Lumbu Nzinga Etie akava mkipe ya Vek Lebe Elia Lina Meshak Ali Kandi Melochumi Lichenda Goli Merikani Jonathan Chumi Nakatanda Tu Landu Uyunan Nimo Wasimbor Yes, mkoro kwa wakini Wajie kubanza mkipe ya Rwanda Bazo kwa leze kini kipe Rwanda Oro mngizamu harimonda ishimi Eric Hanyuma defanseur niba ne birumvika na Ngolenga Fitina Usengimana Foster emeri bayisenge ndetse na mwemerengire shuti hagati harimo Imran Shimimana ndetse na Bizimana Jihad akaza kandi imbere yabo umusore hari sugira kugira ndetse tusenge Jacques umusore shuti Dominique Savio ndetse na Iranzi Jean-Claude aho nabakinyi bagomba kubanza nyine kiba mu ikipe y'u Rwanda abaraho nabasifuzi bonye na berekaga abasifuzi bane bose ni timu yuzuye uhereye ku musifuzi wo hagati nyine buri mukino hanyuma ukagira no kuba mwungiriza ndetse n'uwa kane hanyuma na komiseri uwo ni Vincent Agole wasuhuzaga uwitwa Flora Ibenge umutoza w'ikipe ya Fe Klebe akaba n'umutoza w'ikipe ya Leopard du Congo ari we waje uhagije iyi ni ikipe ya Congo harimo abasore b'intarumikwa harimo n'abasore nka abo mu ikipe ya Tupuisa Mazembe bakomeye tuzi banatwaye igikombe cya Champions League ya Afrika banaherutse mu gikombe cy'isi cyabereye mu Buyapani cy'amaklebe wenda bagiye bakatubeshya ariko muri Afurika ho mu Champions League bakoze akazi bari babatumye nk'abakongomani ayo ikipe rero uko ipanze mu kibuga hari Ley Matambi wa Fe Klebe mwizamu Joel Kimwaki araza hariya ku ruhande nubwo uyu mukinnyi wundi akina muri Axe akina muri Axe Joel Kimwaki ari Padu Joyce Lomalisa ndetse na Junior aba bakinnyi akaba baraza kuba muri ba myugariro b'ikipe ya Leopard du Congo haya mukanya rero ruraza kuba rwambikanye abakinnyi bagiye kugenda bafata imyanya nyuma yo gusuhuza nyine abasifuzi barangajwe imbere n'umunya Uganda witwa Masudi Sali mukanya rukaza kuba rwambikanye birumvikana aba rero n'abatoza ku mpande zombi ukabonaga n'umutoza w'ikipe ya Leopard du Congo Masudi Sali ubona rwose arimo no kumwenyura yegeranye na Kizimana Louis wakunze kwita Lou mu Nyarwanda uza kuba umusifuzi nyine wa kane wa undi nyine ushobora kutuma umukinnyi yinjira mu kibuga cyangwa se asimburwa uyu ni umutoza Jonathan McKinstry umutoza w'umunya Ireland ya ruguru w'imyaka 30 utoza ikipe y'u Rwanda Amavubi umutoza wahize yuko agomba kugera kure hashoboka ariko ngo nubwo bwose atagera kure ngo nta gihunga afite niko yivugiye ariko abanyarwanda icyo bamusaba ni ugutwara kino gikombe ariko ikintu cya mbere uyu munsi bamusaba ni ugutsinda uyu mukino benshi bavuze ngo Makestre ngo ntaduteza abakongomani ngira ngo ku munsi ikipe y'u Rwanda yakinaga n'ikipe ya Cameroon banabigarutseho cyane ariko abereka ko ikipe y'u Rwanda ishoboye ikipe yanabanje igitego Cameroon Flora Ibenge ku munsi wese akaba yarambwiye ati u Rwanda rwaranganyije na Cameroon birangereka ko ari ikipe ikomeye bityo rero tugomba gukina umukino twivuye inyuma kandi niyo mpamvu turimo gukora imyitozo ihambaye ubwo bari mu myitozo ku munsi wese yes aba rero n'abatoza nkaba mbona ndetse na Raoul Jean Pierre Shungu ngira ngo muramuzi mu Rwanda ni ikipe ya Rayon Sports ndetse we no mu Mavubi yatojeho Raoul Shungu ngira ngo ntabwo amuherukaga
mshungu wanagiranye interview nziza mu rundi rw'ikinyarwanda uyu mutoza akabara konvesa benshi yaba bakongomani ndetse n'abanyarwanda yes arareka baraba kapiteni ku mpande zombi Joel Kimwaki ndetse na Tuyisenge Jacques banahanda kandi ibirango by'amakipe yombi nyine kuko ni umukino w'amateka kugira ngo utazibagirana nyuma yo gufata ibibuga nyine bakaba rero bana fashe ifoto y'urwibutso nyine kuko ni umukino w'amateka wewe n'abafana bari ahangaha Joel Kimwaki ndetse na Tuyisenge Jacques wa kapiteni impande zombi haya ni umukino mu by'ukuri wahuruje imbaga ahangaha uyu mukino ntabwo ari abavuye muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo gusa mu mujyi wa goma n'ahandi n'ikicaza abavuyeyo ndetse hari n'abavuye mu bihugu duturanye nka uganda abavuye muri tanzania wababonye uyu mukino wazanye n'abavuye muri za etiyopiya ndetse n'abagide b'amakipe azitabira cyane hafi ya bose nagiye mbabona hano kuri stade umuganda kugira ngo barebe uko abakinnyi bakina n'abanyarwanda bakiri bato urebye itangazamakuru muri byinshi ahangaha abavuye muri kongo mu burundi mu rwanda wo hari umunyamakuru uri i kigali sinzi ikibazo afite nimba ari muzima akaba ari umunyamakuru wa siporo kuko bose bari ahangaha rero akaba ari umusifuzi ugiye kubara uyu mukino umunyayuganda sali abakongomani ni benshi ahangaha mu by'ukuri abafana ni benshi ahangaha cyane kugira ngo faraji rebye amakipe yombi nibyo wenda mu mateka kongo iri imbere umupira w'amaguru ariko aya makipe kuyahuza byo biba ari ibindi bindi ni amakipe ahuzwa navuga ko ni nk'amakipe ahuzwa n'amategeko niko benshi bakunze kubivuga ariko uyu munsi bakaba bahuriye mu mukino wa gishuti umukino utazibagirana mu mateka ya sitade umuganda umukino utazibagirana mu mateka y'abanyarubavu nabwira abantu kandi ko uyu mukino unitabiriwe n'abaminisitiri batandukanye twaberetse minisitiri wa siporo n'umuco madame Uwacu Julienne umaze kandi kubona minisitiri w'ingabo General James Kabarebe ndetse na minisitiri w'abanyamahanga madame Louise Mushikiwabo bose barahangaha umukino rero ukaba utangiye hano umukino mu by'ukuri witabiriwe n'imbaga nini umukino benshi ku munsi wo kwa gatatu hatangijwe Celestin Ndayishimiye akonveka abantu uyu munsi bakaba ku mwanya yari atangije nyamara agira inshuti Celestin Usengimana umupira awushyira hanze neza cyane umukino utangiye ubushyuhe mbere ugiye kurenga uguhangana na zeru kipe ya kongo vuba kwa lusadisu ahangaha na musore dominika ariko dominika akoze umupira ntiyawugarura mpira wirukanka cyane hano mpira wirukanka nk'urutange wivanga mu by'ukuri cyometse ahangaha ariko kwigira ku byezamo Ndayishimiye Eric tuzi i kigali nka bakame wabanje mu izamu ubushize nubwo yari yaribanje mu rwugano rwanganya n'ikipe ya kameruni ariko aza gusimburwa n'umusore Kwizera Olivier ariko uyu munsi bakame yongeye kubanza mu izamu bigaragara yuko amaherezo niwe uzajya abanza n'ubundi mu izamu mu mikino ya cyane igihe cyose yakomeza kugira ubukizere n'umutoza Jonathan Mckinstry gusa faraji uyu munsi ntabwo bavuga ngo abakinnyi bazabanzamo ahubwo baza kugenda basimburana kuko n'igicuti buri wese nyine agenda bamupima barebe uburyo ahagaze mbere yuko cyane itangira tariki 16 z'ukwezi kwa mbere 2016 bivuga ngo hasigaye amasaha 28 gusa ngo imikino ya cyane itangire umupira ukaba wifatiye hariya na Meshake ku ruhande rw'iburyo ushyizemo ingufu nyinshi ariko Usengimana Faustin akaba awumwambuye n'ishoti rirerire kwa Joel Kimwaki kapiteni wa Leopard di Congo utanze umupira ku ruhande kwa Lomalisa Mutambala umupira ukaba usigaye hagati akaba ariho habaye ikosa ry'ibanze bizimana jean niwe rero wari ugiye kuvugira umusore gutambuka cyane cyane ko ntakazi kine ka bizimana jean kuko iyi kipe ya kongo utayifatiranye hagati byakugora bifite abasore banyuka kandi bafite ingufu comeka hano undi mupira barashaka nimero esheshatu ikipe ya kongo ariko bahita bawugarura abasore ikipe y'amavubi mwemere ngirishuti arimo arashaka hano iranzi jean claude arimo aragundagura na hano n'abasore b'ikipe ya kongo witwa Munganga Omba Nelson ariko bongera bashyira hanze sere ba Kongo ubona ko n'abasore b'intarumikwa ariko abavubi arabitendekaho amaherezo iby'amateka aha ngaha ntabwo biza gukora neza umusore Imran Nshimiyimana ushyira hanze sohokera ubundi umutoza mu ikipe ya polisi rero ni umutoza w'ikipe ya Kongo Leopard Flora Ibenge cyo gutanga imbere za mugi rwanda birakomeye hano birakomeye
Foste Usengimana. Gabri Camerero Usengimana Foste acaba habaye. Uyu musore numero 6 Meshaki. No musore ugikura mota. Uyu muhungu Elia Lina Meshaki. Uyu numutoza ikipe y'Amavubi Makisiri. Umpira rero kaba Meshaki na none. Umutekinisiye ku rwego rwo hejuru ate santre hari ariko biramwangira Usengimana Foste. Umpira ku ruhande kwa Mlemere. Ugarutse kwa Meshaki. Elia Lina Meshaki. Uyu muya kaba ari umukongomani wala koke. Ayo na mashimbaga y'abakongomani barahangaha. Ariko nyine uyu musore Meshaki ate santre mu pirce yiza mu rya Ndayishimi Eric uzwi nka Bakame. Nta musaruro munini uvuyemo mu buryo yari agerageje. Umupira kwa lengano kwa Jihad Bizimana. Bizimana Jihad akina na Bayisenge Emery. Emery uyu munsi nyine wabanje mu kibuga afatanyije na Faustin Usengimana muri axe cyangwa se mu mutima wa defense y'Amavubi. Umupira ari kujya hanze. Umupira werekeza hanze. Uyu musore Meshaki nari ndimo nkubwira mu gihe gito gusa arabajije imyaka 19 aracyari muto cyane. Niba atarayigabanyije bya bintu tuzi ku bakongomani yavuze tariki ya 6/8 mu mwaka w'1997 kubihamya byangora gusa wenda icyiza ni uko imikino nk'iyi ngiyi ntabwo igombera imyaka, ntabwo ariza anda ahubwo niyo wagira imyaka 40 n'igihugu cyakwizeye wakina kuko uba ukina mu gihugu cyawe imbere muri shampiyona yo mu gihugu nyeza mu kipe ya Kongo Matambi Ngumbile. Wamubonye umusore wo muri Vekleb ikipe mu mujyi wa Kinshasa akaba nawe yaravuze muri 89 bivuga ngo imyaka 25 ari hafi kuzuza. Ariko urebye isura ye ngo byakugora kubyemera kuko sinzi nimba na muri Kongo basaza vuba ariko ubona ko akuzemo. Ariko nyine ubwo ibyo pasiporo yigaragaza ku mpapuro nibyo byitwa ko ari ibiri ofishe cyangwa se byemewe dufata ibyo. Ariko nyine nakubwiye yuko imyaka ahangaha ntabwo ariyo turimo kureba. Iyo wagira yose ya mbere ni uko wemerewe gukina kufura ikipe rero ya Leopard du Congo cyangwa se Ingwe. Nabuze mbona abafana ahangaha Faraji ko byapa bafite ahangaha handitse ngo Leopard ngo passage obligé ukucyaho ntaho gutangira atanofrike kare interneta ariko ni hejuru nimero 10 yaje ariko umupira ucyaro izamu kwa Lumu Nzinga Eritse. Uyu musore nkubwira ko nawe ava muri Vekleb ekipi ifite abakinnyi benshi hano mu kipe y'igihugu ya Leopard. Naho zendeba Faraji abakinnyi ikipe ya Leopard du Congo ariko nza gusanga Mazembe nubwo ari ikipe ikomeye y'ubukombe yatwaye Champions League ariko iyi kipe yose muri 23 ifite abakinnyi batatu gusa. Ibi biraterwa n'uko tukwisa Mazembe itayikinisha abanyagihugu cyane. Yes, ubwo urebe ba mbona Samantha w'Abanyatanzania n'abandi Banyazambia. Aba Gisle bo muri Cote d'Ivoire. Yes, ubona ko Zambia. Ahandi ikoresha abanyamahanga nyine mvuga yuko yo. Ari mu bwirwa. Atoraga cyakumyinje nanga. Bayisenge mera ya muzirika. Sizo mpira inyuma. Berezamo. Awufana ho neza cyane Imran Chimimana. Aya. Ntabwo rero byari byoroshye kuri Boli Merikani Jonathan uyu mukinnyi w'ikipe ya Congo wari ubikoze umupira bakaba bawurenguye aramushubije hariya nimero ebyiri ariko ntabwo umupira wavuye hari aho kurengurira cyangwa se muri kuri umurongo ugabanyamo cyangwa se urangiza ikibuga ku ruhande. Meshaki yarabikoze ariko Foste Jihadi bamuviraho indi imwe umupira bakaba bawutembera hariya kwa Sugira Ernest. Tuyisenge Jacques akina neza na Iranzi Jean Claude. Iranzi apimwe no nguhereze peti yamara ashakisha umusore Dominique Nshuti Fabio yagiye Tuyisenge Jacques ariko karamwambarano atemiti pere partute ngambara neza Tuyisenge Jacques yari ashatse kumugendana piru ryose mu by'ukuri Faraji umupira uraryoshye uburyo we ijisho hariya Jonathan yarabikoze kuko bugarutse kuri umusore nyine ni Elimpu nyine nimero ebyiri nimero 17 Gusadisu Gusadisu umupira awutera nabi umupira kwa Gusadisu ateye santire hariya ariko Bakame Eric awufata neza minota 7 umupira mu biganza
ibyanyeretse ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ari ikipe ikomeye bityo tugomba kuyitegura na sisteme yayo birumvikana ko yari yayize twibutsa ko Cameroon u Rwanda rwanganyije nayo hangaha ejo bundi ni ikipe iri mu itsinda rimwe na Congo bivuga yuko uriya mukino nta kuntu ibenge atari kuwureba turabasaba ikipe ya Congo ahangaha no gushaka ahantu bacomokera ubona ko nabo baza ahantu bamenera muri defense y'u Rwanda kugeza ubu nta kosa defense y'u Rwanda irakora rero komeza kwihagararaho awukuraho neza abayisenge mbere mpira kwa Jihad Bizimana Bizimana Jihad kwa Tuyisenge Jacques Makestre ntashobora kwicara mu mukino kuko awutsinzwe iki ni ibintu byamubabaza umukino wahuruje abanyarwanda bose abanyakongo ni umukino w'akarere n'abagandi barahangana barundi ni n'umukino umufasha gutegura cyane umufasha gutegura consequence ikipe ya Cote d'Ivoire ikipe ya Gabon ikipe bari mu tsinda rimwe ndetse n'ikipe ya Maroc ibiganza by'umunyezamu Makambi Ndumbi umunyezamu Faraja ari kumwe ku myaka 25 ntabwo akubyemera pasiporo iragaragaza ko yavuze tariki 18 ndetse neza ndi koko pasiporo 18 birumvikana abandi barahagaze birumvikana ko ufashe 5300 ugakuba gatatu
n'abantu bagera ku 1500 birenga kandi VIP yemera abantu 10 abantu 150 basetize n'intebe zigera kuri 280 kandi zose abantu bose bakunda umupira bose mu Rwanda nzi kuko bakongomani bo simbaza ariko abanyarwanda bishobora kuri umupira nababonye aha ngaha hano hari abaminisitiri batatu bakomeye mu gihugu umwe mu bakomeye mu gihugu kabisa bari aha ngaha nabonye minisitiri w'abanyamahanga madame Louise Mushikiwabo bari aha ngaha General James Kabale minisitiri w'ingabo bari aha ngaha Julien Uwacu minisitiri wa siporo n'umuco bari aha ngaha n'abandi banyacyubahiro bakuriye ibigo bitandukanye ingabo bose bari aha ngaha ubona ko mu by'ukuri ni umukino navuga yuko umuntu ukunda umupira uyu mukino ntabwo yawurata ntabwo rero uyu mukino umuntu wasigaye mu rugo nubwo televiziyo y'u Rwanda RBA ihababereye uyu mukino murawureba ariko iyo yabaga mwari muri kuri stade muganda ngo murebe ambiyansi mbona mubone ese aho mubwira n'ikindi burya wari uzi ko abakongomani guturuka mu mujyi wa Goma ntavuga ko ari inshuro ya mbere babonye ikipe yabo imbona nkubone ikina ubundi bayireba kuri televiziyo iyi ni ikipe y'i Kinshasa kandi ngira ngo bajya babona abakongomani benshi hari n'igihe umuntu arinda ko ataragera i Kinshasa bitewe n'ubunini bwa kiriya gihugu duturanye ariyo mpamvu ubona baje bavuga bati ikipe yacu Leopards du Congo turayireba benshi baje rwose kandi icyiza ni uko bakiriwe mu Rwanda neza ndetse n'abanyamahanga bazaza bafite n'abaturanyi bose viza ni ubuntu kandi bazajya bayiherwa i Kigali byumvikana yuko kuza mu Rwanda rwose amarembo arafunguye kandi neza ibihugu 15 byose havuye mu Rwanda muri 16 bizitabira cyane ibihugu bitari bisanzwe cyangwa se byari bisanzwe bitanga viza bikayishyura ni ubuntu kuzageza cyane irangiye mwemerege inshuti ushinzwe akaguru k'iburyo hagati kwa iranzi aragucenze iranzi umupira utarawutera nabi biruka bugarutse kwande kwa bisadusore ko jihadi wigaragaje hano imurani amashi wahagurukemo amashi menshi cyane imurani shimimana umera kandi mashi jihadi bizimana uburyo barimo gukunda gukina hariya hagati kuburyo barimo kwitwara neza bakaba no gushimisha abanyarwanda hano kuri stade umuganda urabona yuko mu by'ukuri faraji hano hagati imurani na jihadi hari ukuntu bahamitirije kubera ko barimo barakaza buriya mu muvuduko w'ikipe ya kongo hagati wajya imbere ukabona umusore iranzi arimo arahazenguruka ashakisha ukuntu atari umupira ku mpande kwa tuyisenge jacques ndetse no kuno muhungu dominique savio nshuti ukabona ko mu by'ukuri barimo barahana umupira neza gusa ikitarashoboka ni gukonsituriza cyangwa se kubaka amahirwe yabyara igitego imbere y'izamu rya kongo ariko nibamara kumetiriza neza hagati bikaza ko n'imbere biraza gukunda gusa ntabwo umusore sugira arimo kubona imipira myiza myinshi yatuma yatsinda igitego ibi nanone biraturuka ku kuba batinya kwinjira nk'uko wari ubivuze gupenetera muri sifase biraturuka ku kugira igihunga no gukina n'ikipe batinya izina urabona ko batanyuze kameruni bayibanza igitego ibi nabo babikoze ku kipe ya kongo bashobora kubigeraho kuko ntabwo ari ubwa mbere u rwanda rwaba rutsinze kongo kandi rwanda yibanje kuko muri 2004 muri kane yabereye muri tunisiya warayibonye kandi u rwanda rutaha n'insinzi ese aba bana barasabye iki kugira ngo batere ikirenge mu cy'abakuru babo babikoze ku igitego batsinzwe na sarika bedi makasi igitego kimwe cyonyine batsinze ku buryo bataranakibagirwa mu izamu ry'amavubi umupira reka kumwambura neza cyane bizimana jihadi umusore ukomoka muri kano karere ku buryo urumva kuba ukinira no mu rugo unambaye umwenda w'igihugu nta mpamvu utakwigaragaza jihadi bizimana umusore wa hano muri aka karere urigaragaza imbere y'abafana ikipe ya santire nziza n'amare y'ibishuti ariko myiza amufata neza bari kukivuga kuri jihadi bizimana umusore wakuriye mu ikipe ya etensene efuse akaba yazamutse hano ku ruhande umukinnyi w'ikipe ya kongo aragucenga arakuzambya neza uyu jonathan ariko abonye gusa aracenga n'abakiriya menshi ariko yanjye yabonye gusa yagiye hariya meshake umutekinisiye hano arakubwira yanyuze aho ngaho inshuro n'ebyiri abona umusore mwene yamukaniye none yagiye kunyura ku mbuga nkatukura kuri kabiri y'u rwanda yarashimishije abafana benshi hano mu karere ko rovi imyitozo niyo mutoza ibenge utarabyumva yarashimishije imyitozo yambaraga nimero icumi meshake ariko uyu munsi kuri nimero ya gatandatu arimo aragaragaza yuko iri buze gushoboka umupira rero ukaba ugiye hanze no gutera ku mbuga kabiri n'ikipe y'amavubi umupira ugiye gukinwa na bakame asara ahereza bayisenge emeri ibyo bibaye akaba ahaye bayisenge emeri umupira ushimishije hagati mu kibuga ninde ni fitina iyi foster usengimana
Costeu Sengman aponde pa Imran. Costeu Sengman shuji mupira hari ariko akabakomeje guhanana. Navuga ko barimo gutinya kwegera imbere ariko Emery Bayisenge abafashe icyemezo no gutera umupira imbere ariko umukinnyi Sugira Ernest nabo abashije gukina kupira umubanye muremure. Pe umubanye muremure muri ikipe ya Congo arimo guhangana nayo ikipe ya Congo ifite amateka kuko ariyo kipe ya mbere yo munsi y'ubutayu bwa Sahara yabashije kujya mu gikombe cy'isi. Aya ni amateka akomeye Congo yubatse byari muri 1974 ni amateka nyirango arakomeye cyane. Ikipe ya Congo imaze kujya mu gikombe cya Afurika cy'ibigo inshuro 15 uwo mwaka yahawe amakarita y'umutuku agera kuri 3 aho batsinze igitego umukinnyi aravuga ati reka da nagerekanze nongezemo kuko umujinya nawe yitsinze igitego mitungo 9 batsinzwe. Uwo mukino ntabwo bizibagirana n'ikipe y'igihugu hariya mu gikombe cyabere mu Budage. Yes, rero ni amateka atandukanye nyine Congo yagiye igira. Congo ni igihugu kifite mu by'ukuri abakinnyi bakomeye cyane bakina na za Burayi ngira ngo muno minsi abareba za makipe atandukanye nka za Crystal Palace muzi witabaya Nicolas umukinnyi wahogoje abakongomani muzi abakinnyi batandukanye nka ba Dieu Merci Mboka n'Imbezua makipe nka za Norwich abakinnyi bagiye batandukanye bakomeye tubona muri minsi muri Congo ubaza amateka nka ba Shabani Nonda ba Shabani ba Mulumbu bagiye bakomera cyane hanyuze ubu rero akaba ari makisitiri wahangayitse urimo gushakira insinzi abanyarwanda ariko nabivuga kuko ntabwo ari ikipe y'u Rwanda ayoboye yonyine ahubwo ayoboye ruhago y'abanyarwanda nk'umutoza niko nabivuga birimereza mukwa Joel Kimwaki uhaye umunyezamu hari amakuru hariya naza umupira ku ruhande y'ibumoso Tambi Ngumbi Day urakawugeze hagati kwa kinini kipe ya Congo Kinshasa Joel Kimwaki tazi mupira kwa mgenzi we Botemu Mwoke Junior agakoryo hari akande ni Junior mupira ni awugeraho Kimwaneza hari ku ruhande rw'ibumoso na Bayisenge Emery warutse mupira ashatse guha Sugira Ernest mupira urarenga nuwo kurengurwa n'ikipe y'igihugu ya Congo ugiye kurengurwa na Baometu Mwoke Junior akaba arenguriye hariya ninde ariko umupira nanone umusifuzi ati ntabwo warenze mukomeze mukine Usengimana Faustin akaba atanze umupira imbere Sugira Ernest ukomeje gushakisha uburyo yabona igitego ariko bakaba bamugoye abakinnyi b'ikipe ya Congo bakomeje guhanahana neza hariya hagati umupira kwa Joel Kimwaki ku ruhande kwa Junior kwa Kimwaki ikipe ya Congo nayo ibona itashatse kwinjiramo hagati ngo ihanehane neza bivuga ko Congo ni ikipe irimo gushaka uburyo bwose yanyura ku mpande kuko hagati y'u Rwanda harakomeye barimo barinjira ku mpande cyane bize gusaba Mbolenga Fitina hariya ndetse na Mwemere ku ruhande rw'ibumoso gukomeza gukanira wewe ntabwo bari gukora monte baziretse kubera ko uzikoze bariya abahungu barimo guca ku mpande mu ikipe ya Congo bakuzamuka ariyo mpamvu urabona nyine bakomeje kuguma inyuma gusa defense y'u Rwanda kugeza ubu rwose so far so good kugeza ubu bintu bimeze neza ndetse no hagati kwa Bizimana Djihad ndetse na Imran ufite umupira wo kanukanya Imran arashaka Mbolenga Fitina Imran Ngashimimana Imran shamika aha ngaha kwa Bayisenge Emery subiza umupira inyuma ni neza cyane batuje Bizimana Djihad umusore w'ikipe ya APR FC shamikira kwa mugenzi bakina muri APR FC Usengimana Faustin ubungubu baba mu ikipe ya Rayon Sports bigira muri APR kugera kwa Faustin uyu munsi yabanje mu kibuga kuko ubushize yari yagiye mu kibuga asimbura yari yasimbuye umusore Rwakabya Abdul umusore niho basimbuye nanone nakubwiye ngo umupira wa Horujiniyonka umupira abantu bari hanze ugereranije n'abagize mu kibuga hano wasangaga benshi ari abari hanze ikibaza se aba bantu bari hanze baragehe nahoze mbona hariya hafi y'aho bita kuri Petite Barriere mbona abantu barimo kwisiga irange kare byari mu masaha 3 twari turi aha ngaha ubona bisiga irange ku bwinshi shoboka kugira hano mwene ari mukirimo ashaka hano sugira ariko biranga umupira hagati mu kibuga kwa Mungunga Olonga Omba Nelson uyu Munganga Omba Nelson akaba ari mukirimo ngo ugiye maze kumenyerwa ku bafana b'abanyekongo
hari umukinnyi ukoze kwa sawa ikipe barimo gukina nayo ariwe bafata icyemezo cyo gufata cyangwa se kuvuza ifirimbi ibyo biramenyerewe mafaranga abanyakongo abakongomani tubaziho ibintu byitwa amahane ku kibuga ngira ngo bize imikino myinshi muri Congo barayihagarika muri shampiyona kubera amahane imikino myinshi ntirangire ari imikino ikobi hari umusifuzi bambwiye ati ariko mu Rwanda ibyo ntabwo bariweze kubikora ntibishoboka tugira disipurine hari umusifuzi bambwiye ngo yatashe amahoro amahoro yagiye gusifura akenshi umugore we ngo ategura amazi yo kumukanda bivuga ngo abazi ko ari umukubite bivuga ngo muri Congo ntabwo umusifuzi afite umutekano uhagije kuko baramwataka kufura ikipe y'u Rwanda ahantu heza ku buryo umuntu uzi guteza ukuguru kw'indyo ndabona Bayisenge Emery nata utera mu rukuta kuko hari igihe utera mu rukuta nawe uzamura biraza kuba byiza ku Mavubi bibi ku ikipe ya Congo Leopards Bayisenge Emery umusore ukubutse mu gihugu cya Autriche yari agiye gushaka ikipe ariko ntibize kumuhira agaruka muri aperi arayizamura Bayisenge Emery uburyo bwiza cyane Sugira Ernest n'umutwe yari awumuteretse ku mutwe neza ariko awunyuza ku ruhande gatoya ku minota 29 w'umukino turutse ko n'igitego kuri Cameroon cyatsinzwe ku mutwe na Rwatubyaye Abdul umupira ruvuye muri koruneri bivuga ngo abanyarwanda bafite impano yo gutsinda batsindishije umutwe ibi rero nabyo barimo kubishakisha umupira imbere hariya ariko umusifuzi ati umusifuzi arimo gusifura neza mu by'ukuri iyi ni yakufite na Bayisenge Emery neza ayishyira ku mutwe wa Sugira ariko pili cyane za mu gato yaririnzwe n'umusore Bayisenge Emery ugiye guterura umupira umenyerewe muri coup de pied arrêté umupira uyitera n'ingufu akayitera neza umupira bita imiterekano umupira afashe icyemezo cyo kuwutera ariko kwa Joel Kimwaki utaye hanze kapiteni wa Leopards du Congo ubundi Leopards mu bihugu bimwe na bimwe duturanye akoresha ururimi gakondo ndetse no muri Congo burya Leopards wari uzi ko bayita ingwe uretse hariya muri za Kinshasa ariko hariya mu mujyi wa Goma Masisi n'ahandi aho bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda bayita ingwe ukajya ahantu bita Abaluya mu mu gihugu cya Kenya AFC Leopards imyenda yabo yanditseho ingwe imyenda bakora n'imyitozo ikipe yo muri Kenya bivuga ngo Leopards cyangwa se Lion intare ni ibikoko byagiye bifata amazina amakipe menshi ni za ndimi bita ngo ni lange bantu cyangwa se abantu hano muri Afurika nyine yabirabura ahangaha muri kano karere cyane cyane usanga ibintu byinshi bisa buriya ngo nujya mu bihugu byinshi ukabaza ngo ishoka ni iki bazayikwereka buriya no mu kizuru ugiye ukavuga ngo ishoka bayikuzanira yes cyane cyane muri ibi bihugu duturanye cyane nk'igihugu cya Tanzania bita mu bahaya bita Abaluya hari udushya twinshi mu gihugu cya Congo igihugu gikubye inshuro 89 u Rwanda ako ntabwo biza kubuza Amavubi ko ashobora kuza kubahagama kuko umupira ntabwo bigendera ku bunini bw'igihugu ahubwo bigendera mu gutegura umupira kwa Joel Kimwaki icyo bitera no kuri bagenzi be hano marashaka n'umusore witwa Lumbu Singa Etienne Rezamoko Rizamu rya Ndayishimiye Eric umusore witwa Eritier w'igisunzu ariko ngira ngo byagorana kubona umukinnyi wa Congo udafite akantu ku mutwe n'umumonera umunyereka umusore navuga ko warashimishije abantu cyane ahubwo hari undi mukinnyi nimero 8 Gikanzi Doxa Doxa uriya musore ubona hagati umusore wanyuze mu kipe ya Marine FC mu karere ka Rubavu nubwo akaba azwi mu kipe ya Dare Club Motema Pembe yo mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu mujyi wa Kinshasa akaba nawe ari mu kipe y'igihugu ya Congo hano bakinnyi bakina hagati kandi ubona hakina neza cyane harimo abasore rwose ubona bashimishije kubera ibisunzu baba biyambariye ku mutwe ariko ni umuco ngira ngo burya muri Congo hari uburyo abakongomani bagomba kwitwara hari mpira arimo guhana abasore b'ikipe ya Congo Leopards ari inyuma ariko bashobora kuza gukomeza guhanahana abasore b'u Rwanda bakaza kubaca muri umwe sore kwa Joel Kimwaki
Sore sans kina mu kipe ya Tupisa Mazembe Anglebert kipe y'ubukombe muri Congo ndetse no muri Afrika kuko yatwaye Champions League ya Afrika imaze gutsinda kipe ya USM Alger mu gihugu cya Algeria. Ubona ko bashaka kunyuza imipira cyane cyane ku ruhande ariko Mbolenga arahari Titina n'abana Sore kwa Iranzi Jean Claude Iranzi acumbika nk'aho kwa Mwemere ndi inshuti Mwemere acumbika nk'aho kwa Dominique Savio n'agatsitsi umupira n'agarura Dominique Savio inshuti umupira kwa Iranzi Jean Claude umunsi wakinishijwe hagati mu kibuga hagati kwa Bayisenge Emery acumbika Bayisenge Emery hano Bayisenge asubiza umupira inyuma ku munyezamu Eric Ndayishimiye Bakame umunyezamu ufatira ikipe ya Rayon Sport ikipe ituye mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. Rero hari ni kwa Faustin Jihad Jihad umupira muremure hagati kwa Irans Irans Jean Claude kirugarutse kwa Imran Nshimiyimana utanze umupira kwa Eric Bakame ku ruhande kwa Emery Bayisenge Emery Bayisenge hagati kwa Imran Murani umusore wigaragaje cyane wazamukiye mu kipe ya AS Kigali uyu musore akaba yakinnye umwaka umwe gusa mu kipe y'abato mu kipe ya AS Kigali ayizamukiramo kugeza kuri ubu ngubu atangiye no guhamagarwa mu kipe y'Amavubi nindiriya ni Jacques Tissé mpira ku ruhande rw'iburyo kanze santere nziza mbere nziza ku mbere y'izamu ariko umusifuzi ntabwo yigeze avuga ngo abayo kurarira ahubwo umupira mu mwanya muremure Joel Kimwaki kapteni w'ikipe ya Tupisa Mazembe akaba na kapteni w'ikipe ya Leopards du Congo akaba ayoboye ikipe hano mu karere ka Rubavu abafana hano akaba ari benshi cyane umupira ukaba ugarutse hagati ku ruhande kwa Faustin Jihad undi ni Imran Imran hagati Imran na Jihad barimo barahanahana neza umupira kwa Emery Bayisenge Emery Bayisenge Emery ku ruhande kwa Mwemere Ngirinshuti utabashije gutangura umupira neza ariko no kurengura ku ruhande rw'u Rwanda umupira wamaze no kurengurwa ikosa rero rikozwe na Emery Bayisenge ni ikosa rigiye guhanwa na Eritien nimero icumi y'ikipe ya Leopards du Congo ni ikosa rigiye guhanwa na Eritien yamaze no kurihana umupira ku ruhande rw'iburyo ibumoso umupira muremure ariko Ombolenga Fitina ntiyamubera umwana mwiza ahubwo arambwira ati ntabwo nshobora kukureka gukina uyu mukino uyu ni umupira kuko umukino ni insinzi kuri buri ruhande rw'abashaka gutsinda iminota 35 y'umukino ubusa ku busa hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo mbere zamu ry'u Rwanda hano birakomeye ariko umusore Imran Nshimiyimana so far so good arimo aritwara neza rwose bawuvanaho neza we na Faustin Usengimana hagati mu kibuga kose n'ikipe ya Congo kwa Joel Kimwaka kapiteni w'ikipe ya Congo B Joel Kimwaka arashota zero ashaka kandagira ashaka gucomeka ngaha dore ko akomeye imbere y'izamu ry'u Rwanda barashaka kwinjiramo kwa Rusa Dusugi kwa Joel Kimwaka rwose mwararirye sifuza abanyayuganda bareba cyane mu by'ukuri uro ni Joel Kimwaki myugaro w'ikipe usanzwe ya Tupisa Mazembe Anglebert wari umanutse neza ariko bati mwarariye bati mwarariye hano ikipe ya Congo Faraji mbere yo kizamu kwitegura cyane Kigali yakinnye imikino myinshi ya gicuti n'amakipe yo mu rugo iwabo kuko yakinnye n'ikipe yitwa Dragon Birima itsinda 6 ku busa ikina n'ikipe yitwa Shark itsinda 2-1 ikina n'ikipe yitwa Entente Provinciale de Football de Kinshasa inyagira 7 ku busa ikaba yaraje mu Rwanda imaze gutsinda ikipe ya Vita Club ibitego 2-1 byumvikana ko mu bijyanye n'imyiteguro ku makipe yiteguro yo mu rugo iwayo yaje ihagaze neza birumvikana kuko iyi kipe irimo kwitegura cyane yayitwaye iravuga ngo n'ubundi tuzacagaye koko kwitwara igihe cyose ntabwo byayikunze mu myaka yakurikiye rero bikaba byaratumye ikipe yitegura ubwo buryo bwose ndetse yambaye umuhondo muri uyu mukino yahawe umusaramu wa Congo Kinshasa akaba yitwa Matapi Gumbi Leo
rero myezamu uhawe ikarite y'umuhondo akaba hawe ikarite y'umuhondo ya mbere muri uyu mukino umukino wa gicuti wa mbere hano mu karere ka Rubavu wanditsemo ikarite y'umuhondo kuko umukino wahuje Cameroon n'u Rwanda na karita n'umwe y'umuhondo yagaragaye muri uyu mukino yari ikomeye mbere y'izamu ariko baracyawufite Rusadisu Rusadisu kwa Eritier Eritier utanze pase muri uwa Kamaina irakomeye mbere y'izamu igitego Ndayishimiye Jean Luc Gitwari Fred ukomeye cyane uyu musore nakubwiye wanyuze muri Marine umenye Repubulika yo mu karere ka Rubavu uyu musore Doxa Doxa akaba ari umukinnyi wanyuze mu makipe nka Virunga mu mujyi wa Goma ayivamo yerekeza muri bakuru babo Dari Claude Motse Mapembe Gikanji Gikanji Doxa Doxa yanavuye aza mu kipe y'igihugu y'abakina imbere mu gihugu ya Leopard du Congo ubanza rero umukinnyi ufite umusatsi mbonye usanzwe abandi bose ni ibisunzu muri Nord Kivu yumvikana ko ni umuturanyi w'abanyarwanda ntabwo yageze za Katanga na za Rugumbashi na za Kinshasa ntabwo yariye za twa tunyamaswa twokeje ntabwo aramenya uburyo bisiga umukorogo na tentire hantu bazigurira ntabwo ahazi yakinye kuri disipline y'ikipe ya Marine birumvikana ko yamukukiyemo ni nawe abakinnyi banyura muri aperi ugasanga n'ubundi bagumye kuri ya disipline y'ikipe ya aperi ya hano mu Rwanda n'abandi bose rwose urabona ni ibintu by'ibisunzu cyane hano haya kera no kurengurwa rero n'ikipe hano yari yakufa mbere za muri Rwanda hano ariko bakamakoza akazi hano ni amahirwe akomeye ubundi umunota wa 19 w'umukino wa musore Doxa Doxa kuri ikipe y'u Rwanda Sugira Ernest sugira ikarita y'umuhondo ahangaha arimo arashaka ibitego ariko ahawe ikarita y'umuhondo sugira Ernest umusore ukiye mu ikipe ubusanzwe ya AS Kigali ikipe y'umujyi wa Kigali mu Rwanda ikipe ya Congo rero ikaba izatangira umukino wayo wa mbere ikina na Ethiopia zaba ari tariki ya 17 mu mwaka w'2016 kwezi n'ukwa mbere imikino ya cyane nyine birumvikaniza ibibazo umusungi itangiye ubwo abantu bakunda Kongo cyangwa se na Ethiopia hariya mu mujyi wa Huye tariki 17 bazareba umukino kuri stade Huye nyuma Kongo ikine na Angola ubundi zazoreze kuri Cameroon aho nyine intare izacikirana n'ingwe ubwo tuzareba nyine uko bizarangira nimba umwami w'ishyamba azigaragaza cyangwa se nimba ingwe izakora akazi hariya ihuye mu itsinda rya kabiri neza mu rya Kongo hano Joel Kimwaki umupira wa rutera ariko baramusunika Joel Kimwaki arabyibuka muri 2010 mu kwezi kwa gatanu muri Sekafa bere mu Rwanda imvururu zabaye kuri Stade Amahoro zikaba ari imvururu nyuma yaho Mputuma Bitresol avuga ngo ntabwo igitego yari agiye gutsinda ari orije bikamuviramo imvururu hari hashize iminota igera kuri itatu gusa Joel Kimwaki nawe akomerekejwe bavuga bati umusifuzi w'umunyaethiopiya abasifuzi bavuye muri Ethiopia na Eritrea barimo kubera n'ababera ibyo rero byatumye Joel Kimwaki iyo sura itazibagirana mu Rwanda apera icyo gihe n'abatsinze igitego kimwe ku busa kugira ngo uribuka yuko abakinnyi b'abanyakongo baje no guhanwa bikomeye biza no kugera no muri FIFA yewe ku buryo ari umukino batazibagirwa uribuka undi mukino wabereye mu Rwanda aho ikipe ya Tupu Sambazembe n'ikipe ya Aperi ngaba Rubere barabyiruka kabati buri gitego kimwe ku busa Kigali njye ngo ni umukino umwe mu bakunzi ba Aperi batazibagirwa uyu wari umukino wa Ligue des Champions ikipe zari zisohokeye ibihugu byazo ku makipe yatwaye ibikombe yabaye mbere iwayo ikipe ya Aperi batsinda igitego kimwe gusa bagiye ikinshasa ibintu ntibyagenda neza kuko uribuka ko witwa numva ari mafisanwa waje guhabwa ikarita y'umutuku umukino ukiri mubisi cyane umukino ukiri mubisi uza kurangira ikipe ya tepe maze mitsinze ya peri ariko ni imikino yavugishije abafana ku buryo mpamya yuko ari nayo mpamvu usanga aya makipe yo mu Rwanda no muri Congo biba ari ibintu bikomeye cyane ibi ngibi abakongomani barabimenyereye kuko ikipe ya VFL nayo byayibayeho abakinnyi b'ikipe yo muri Nigeria baravuga bati byanze bikunze natwe iwacu tuzabishyura itego mbere y'izamu ariko uriya mukinnyi w'ikipe ya Leopard du Congo yarabikoze ariko Bakame akaba arahagaze neza nubwo umupira unyuze hejuru gato y'izamu bavugaga rero umusore Bolingi Merikani Jonathan wari ugerageje amahirwe ariko
piru cha yurizamo amagambo kipe ya vekebe yo baje kwishura ibi yakorere abanyanigeria nuko bageze mu gihe cyo gutaraza penalty abafana ukibuga bakaza bafite imihoro tero Jonathan, la urșunga tine vii cu coze, nu toți au îngrijit mai o parte Congo, toți au îngrijit Flora Ibenge. Le sadisu di basisira, era mamo pira miza mo bucuri, ariwe nine, afit că vite frie de rico, ieri a frie de naga viajul musaroro. Ne pira nire unde curva Cristiano îi sang munșundura. Iar amai irgo cum e, defensorul guanaia murete, nizere că amai irgo variva bunie basore. Ba Congo va capuși, vom suba niște vigișe, vom gura mafubica, vom gura garaneza. Costarero, o coreană cu rute, izamu echipa ei gura mafubi. Ișoara cu diaz cu musaruro. Emeri va însenge, emeri va șut, emeri îngri șuti. Jihad Bizimana, am avut să vorbim că mai gheru teru am opira. Ki costare coreană în Indonezia ni. Mine. Musore mutoya shuti musore shuti musore amenero shuti Dominique Savio musore ikosaria yaragiye kunyana no ku ruhande rw'iburyo ko kubunye kinaraje bumoso mamusira hasi nta nyeruka cyane kinisha imoso mwana tire mu ekipe ya Rayon Sport shuti Dominique Savio abafana bangaje bararirimba bati yo mana dusengira komeye. Abona afana amavubi batandukanye baririmba bati iyo mana dusengira akomeye ati mana yumva amasengesho ibafashe igitego n'ubundi ku minota 40 hejuru y'iminota 40 nibwo amavubi yabonye igitego batsinda Cameroon ese na hano bari buza kubigenza uko nguko batsinde igitego mbere yuko bajya mu kuruhuka biturebe abona bayisenge Mary. Mamana tuisenge Jacques, ndetse na Iranzi Jean Claude. Jean Claude. Na Imran Shimana. Maza kuhagera. Ikipe y'u Rwanda. Wabana igiye guhagurutsa abafana bayo. Akakanya. Ika kora ibishoboka byose. Asifuzi kuva mu gihugu cy'u Uganda. Ati ni mujye ku rukuta. Baragiye umupira ntabyo gupasa. Ni mwiza ngo niwe ugomba gutera. Umunyezamo. Matambi. Ubwoba bwamwishe niko nabyita kuko umupira uteretse ahantu heza ku mavubi abikuri Congo yaweje ruka ku ruhande hanze corner kick corner amahirwe make y'u Rwanda amahirwe menshi ya Congo ibyiza kuri Congo bibi ku Rwanda Emery Bayisenge uteye umupira ariko bakawukoza cyari igitego ndakubwiye abasore iyo utaza gukora muri mire byari bya Lionel Messi. Unde te stai gătuzi? Ca trebuie cu un achi, chiar te ruinezi Jean Claude. Ipe corunele de co. Ava cine la Congo va vorși cu avare vare. Bătăni atari. Pira cu. Emere ari de zamarco. Cum se flati? Iki ce te vare? Ti ca vătiro la Geranda. Ti ca vătiro la Geranda. Ipo musa cu musa. Aca tu urba de lete na Congo. Omuțino, uite să mergi pe cea care amakipe agiye kurugari ubusa ku busa amakipe yombi yagerageje amakipe yombi abona amahirwe imbere y'izamu ariko nta kipe ibashije kureba mu nshundura z'iyindi faraji nta kipe ibashije gutsinda irebe mu izamu ry'indi kubera ko amakipe yombi asa nkaho yatangiye yatinyana amakipe yombi asa nkaho yatangiye buri kipe ishaka kwirezerva buri kipe ishaka kwerekana ko ishaka kuzazana cyangwa se kwerekana deuxième souffle ibi ariko nako yabahire kugira ngo buri kipe yerekeze mu izamu ry'indi abakinnyi nka Gi Rusadi Subasisira uwushije igitego Emery Bayisenge uteye ku Franci Zeko abatabashije gutsinda igitego y'u Rwanda
Graças a Deus, nossa navalha. Graças a Deus, nossa navalha. Vamos ao coro, meu senhor. Vamos lá, como vejo. E ele fez a Itingari. Aí como que já aprendeu a Itingari, amor. Eu vou até o último de guitarra. O motivo é o casal de Tipo de Uguru Guanamapuni. E Tipo de Uguru é o de Val. Por eu vou até o Tipo de Uguru Guanamapuni. E estava ele me ensinando a Jambere. Nitolera umuko mukomeje kubyumva hano kuri Stade Umuganda Stade bwa mbere mu mateka yayo yashoboye kwinjiza abantu bangana uku nguku abantu benshi barenze wa mubare dusanzwe tuzi wanditse mu bitabo 5,503 nusha kuvuga ko hari abantu bagera ku 20,000 cyangwa se 15,000 uko mubibona rero hano birumvikana abafana ni benshi cyane bose barifuza kubona insinzi hano ndi kumwe n'abafana batandukanye ndi kumwe n'umufana w'amavubi ahanga witwa nde wowe Mbasare wogeje cyane ndi uko byabuze mu gice cya mbere se murabona biza kuboneka muri mita ya kabiri bari bamaranye igihe bitozanya harimo benshi bakina ku myanya imwe kandi b'abahanga ariko nyine buriya afatanyije n'ikipe bafatanyije kutoza ikipe y'igihugu ubwo ndimo ndavugamo Jimmy Mulisa wungirije Mackenzie ndetse na Mugisha Ibrahim w'abanyezamu ubwo nyine bahisemo ikipe ngiye kuba murimo kubona ahangaha urakama ufata neza hanyuma abandi barasezererwa ubwo rero mu basezerewe harimo umusore Kevin Muhire w'ikipe ya Rayon Sport Songa Isaie ukina mu ikipe ya Police Marcel Nzaro ni umunyezamu w'ikipe ya Police nawe Muhajiri Hakizimana w'ikipe ya Mukura Alexis Ngirimana wa Kiyovu Sport Mohamed Mushimiyimana wa Police Juma Nizeyimana wa Kiyovu Ivan Senyange wa Gicumbi ndetse na Jean Paul Havugarurema uzwi nka Raro w'ikipe ya Kiyovu aba rero ni abatarabashije kujya mu ikipe y'abakinnyi 23 turi kubona uyu munsi bakina n'ikipe ya Congo mpira kwa Rusa Disugi Basisila hagati mu kibuga gushaka uburyo bwose bareba ko baza kubona igitego kuko mpande zombi ziragishaka gusa nyine kibaye cy'u Rwanda ubanza hari abantu bari ahangaha mu karere ka Rubavu barara babyina kuko ni intsinzi uretse ko babona inyotewe baba batsinze igihugu bakunda guhangana muri ruhago mbere zamo ariko bakamara ufata neza cyane ngira ngo bakame ku mukino wa Cameroon warawukurikiranye Faraji hari ukuntu yafunze nabi nguni bamutsinda igitego mu buryo ubona iyo aza gushyiramo ingufu cyangwa se ubushishozi cyane kitari kujyamo ngira ngo abawe kirebye barabyibuka ariko uyu munsi urabona ko bakame ari maso biriya bitego bakunze kubitsinda abanyezamu kubera kwiringira ngo umupira uri bujye hanze umupira uri buze gusohoka kuri poto urebye ko ikipe ya Cameroon iriya musore muganga yaje kubikora kandi birashoboka ikipe y'u Rwanda yagombaga gutahana insinzi y'igitego kimwe ariko navuga ko bakame nubwo bamusize kiriya gitego ntako atari yagize ikipe y'u Rwanda rero kukaba kuko yabonye ikosa ryabaye kuri uwo munsi yaga ko bakame yaje yabyikosoye Iranzi Jean Claude hagati mu kibuga Tusenge Jacques umupira kwa Imran yakina neza hano n'umusore Fitina Umberenga ariko bamushyira hasi arakwizirika ni Fitina ariko bati dutuze ni umusore witwa Heritier wari umushyize hasi ariko abakongomani bafite amazina bazi hari aya mazina na iyo udafite ririya zina ry'ibikabyo ntabwo uba uri umukongomani arona abonye karendaza ku munsi sinzi amazina nk'ayo ngayo ariko Fitina Umberenga Fitina yagira umubiri uhanga awukeba neza Tu vai ter que brutalizar o jogo.
mwiza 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 cyane akira n'umusore ombelenga fitina none agwegeza mutengwa umupira ushyira mu shudura u Rwanda kimwe ku busa bwa Congo Jacques Tisenye akabagiye kwibutsa amateka awukebye neza cyane wa Jacques igitego cyiza hariya nyango abarimo kureba televiziyo y'u Rwanda igitego cyiza cyane kuri musore amashyi menshi cyane kuri Jacques Tisenye igitego cy'ubuhanga igitego cy'ubuhanga agiye kwibutsa amateka agiye kwibutsa amateka abanyarwanda kuva 2004 Costare cu repri Tisenge Jacques și mă de cunire e niciun lua mucaia Musere un muhanga Musere cu echipe a polis Mie ca mai bine e capitene Musere mă gușa chispana mahanga Nu mă lașa cu un echipe e toa Bormaia în jugu cea Kenya Ne fă mă curare mă cunsum Mi-am greu cu echipe Vala a rămas în o cumbi Că dacă vă gire pe recheza mă Pira cu a Iranzi Jean-Claude Iranzi Iranzi la cumbi în bada Pira cu a Imran Jimimana Kwa fitina mbolenga, hakuna fitina Piru janze Jitego kije jikene ufaradi Jake Tisenge, unyono wa Brazilie, unyono wa Sore Na hana mkare karuafu, utinzi jitego Nimele ya lakunziwe, nimele, ya wafani nimele Nimele, uonye celebrasyo Celebrasyo Ati mwenye nubugato mbatuari, nubugato Gitego kiryoshye bavandimwe Tisenge Jacques nanone imbere y'izamu ariko Joel Kimwaki ntabwo yashoboye kumenya ngo birafahe ntabwo yashoboye kumenya ngo arasibira bigenze bite Amavubi kimwe Congo Kinshasa ubusa umupira mwiza hariya imbere y'izamu Faustin Tisenge Imana bagarura abafana hano nyine nakubwiye ngo niwe wajya basifura tushe bayumvise mu kanwa k'abafana Ibi birasanzwe kwa Kongomani. Haya, minota 50 Jacques akaba atsinze Kongo. Ubona ko Amavubi yagarutse mu gice cya kabiri afite ingufu nyinshi cyane. Kandi ashaka intsinzi koko kandi arabibonye. Mpira kwa Usengimana Dani. Dani mpira wasore muri Kongo bawushyira hanze. Ubona ko rwose ni intsinzi ije ishimishije. Kigiyemo gishimishije stade hano ikaba iteruye abantu bose barimo bakira bati tuzabatsinda tuzabatsinda kandi tubatsinde abanyarwanda bakaba bahagurutse hano impande zose abafana mu ngeri zose abakuru abato abagore abagabo bose mu ntari imwe bati tuzabatsinda ngiyo rero Kongo abatoza bayo bahagurutse abatoza barimo gutoza abakinnyi kugira ngo nibura barebe ko basimbura cyangwa se bagombora iki gitego haya minota 56 y'umukino umupira kwa Joel Kimwaki kapiteni ikipe ya Congo Leopards barashaka kugendereza muri ikipe y'u Rwanda ndereza mareka rugarura neza Faustin Usengimana ku mutoza Usengimana Dani wamanutse neza ariko ahongaha baramutanga basaba ikipe ya Congo umunyezamu Matapi Ngumbile Kongo abonye ko ibintu bitoroshye ishyamba ntabwo ari ryero baje bazi yuko bagomba gutsinda ariko ntabwo bazi neza ikipe bakina nayo ikipe y'u Rwanda ni ikipe benshi bibeshagaho benshi baravugaga bati pira kwa Jihadi Jihadi Usengimana Dani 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 Usengimana arimo arashakisha hano Ombolenga Fitina Fitina kira neza ku mpira umujyana hanze Fitina Fitina wanatanze santre yavuye mu gitego na mwiza yafashe umupira arabanza aratuza arawukeba awushyira kuguru neza kwa Jacques Tuyisenge Tuyisenge ati izamu nzaho riba ahita wubonezamo mpira kwa Usengimana Dani Dani Usengimana Dani na Imran Imran na Jihad Jihad Bizimana Imran Shaka Sabio Nchiti Dominique mpira ariko ujya hanze mpira ujya hanze Ayayayaya umupira mu by'ukuri hano urashyushye uraryoshye umupira wo kwitara Faraji hano hari itara riraka n'agasimba kagenda hasi urakabona agasimba kari hasi urakafotora ikipe y'u Rwanda mu mateka yayo ntizibagirwa
Nizinga yabyibagirana iki gitego Jacques Tuyisenge igitego cyiza hano rwo Chimimana Emmanuel Toto Jipe ya Congo Ibenge yahagurutse Roa Ibenge yahagurutse arebe yuko yakishyura kuko abonye ko ibintu bitoroshye kisha bakinyi barindwi bose yatumye mwishyushya nabi ibintu byoroshye abakinyi barindwi bose utarimo n'umunyezamu bose bakaba bagiye kwishyushya uhereye kuri uyu nguyu Lando Makese Mfuki Kara la France Tangara Litombo Ngimbi Mapangu Christian Mukuku Mundele Jamak Mukuku Mundele Makusu Arumugabo nabonye muraza kumubona nagira amahirwe akajyamo umunyakongo wambaye nimero 20 witwa ngo Ngurubi Kilua Cedric nagize ngo ni Ngurube Kirura ngo Ngurubi Ngurube Kirura Cedric ntabwo aribyo rero ni Ngurubi Kilua Cedric suwako sako pari na Ngundi kama Emmanuel Christian ayo ni amazina yari hakurya rero za Kisangani na za Bandundu za Bazaire za Hozaire za Rubumbashi Katanga bana Katanga abadukurikiye muri mu mujyi wa Goma abadukurikiye televiziyo y'u Rwanda igaragara ku isi hose aho muri hose ubutumwa bwanyu twabubonye reka tubabwire ko hano kuri Stade Umuganda ndetse mwanaseri ukibona kaza roho wigereye ahangaha n'ibicika kabisa haya mpira kwa serikipe ya Congo hano barimo kugenda bahanahana bareba ko bapfumura bagasanga izamu ry'u Rwanda umupira kwa kapiteni wabo Kimwaki Mpela Joel arimo arashakisha hano sinabonye ko ibintu bitoroshye mwemere ngira inshuti mwemere ubundi akwizirikaho kakaba kwa Faustin Usengimana Faustin na Imrani batituza bikiri umupira dutuje Faustin arimo arashakisha Dani Usengimana agari ku mupira ufashe ugera kwa Joel Kimwaki serikira mu kipe ya Tupisa Mazembe mpira urekera abagenzi bangaha barimo birukanka cyane ni kwa Musoni Mesha twitwa Lomalisa Mutambala Joyce ariko Ndayishimiye Eric Abanyarwanda bitegereje bati amafiyeri yawe n'ukuntu usetsa n'ubuhanga bwawe Tupisa Bakame arawufata ariko arababaye nabona aryamye hasi Abatawa bakaba bagiye gusimbuzwa ku ruhande rw'u Rwanda nimero 11 akaba ari Nshuti Savio Dominic umusore wagerageje bikagenda byanga umusore rero Germana Inosa umusore w'ikipe ya polisi umusore wakunze kwita Di Maria ahangaha bamwe bakamukoza akazi kamuza nyani rubavu reka rero turebe ko umusore Innocent Habyarimana aza kugira ibyo ahindura kuko Savio uyu munsi ntabwo byamugendekeye neza sinzi nimba ari systeme de jeu ariko n'umunsi ntabwo Dominique Savio ubundi tuzi kubita cenga ndetse n'umuvuduko za chenga za hapa na pare nkuko jya bivuga bavuga igiswahili ariko uyu munsi ntabwo byamugendekeye neza akaba yasimbuye n'umusore nimero 17 Habyarimana Innocent bakunze kwita Di Maria umusore w'ikipe ya Police FC ya hano mu Rwanda abantu bose bakaba bitabiriye ngira ngo urababona aba bose babita abakozi bo kumupaka bakoresha amagare bamuriza kotraru abo mubona n'abakongomani ni koperative ebyiri y'abakongomani n'iy'abanyarwanda ziyunze hamwe zikorera ku mupaka urabona ko ikintu cyiza rwose n'abafite ubumuga babahaye umwanya ndetse baza imbere kugira ngo barebe bitonze kandi nta muvundo dushimira cyane abashinzwe umutekano ubona ko mu by'ukuri akazi bagakoze neza kugeza ubu nta mvururu zari z'abantu kandi hari abafana benshi ubona ko mu by'ukuri umutekano ucunzwe neza mu by'ukuri dushimire polisi y'igihugu Jacques Tuyisenge ukinewe nawe na nimero 9 wa Leopard Congo ningiriya ni nimero 5 nimero 9 ntabwo ndamubona neza akaba rero amusunitse kandi akoresheje ingufu
mukoreye ikosa Jacques urimo kuvurwa sifurane mara musobanura ati musore Lomalisa Motambala Joyce ni mere cyenda ni mere chatu Lomalisa Motambala akabariwe ikosi ikosa bigaragara ko nabantu bigitsina gore bakomeje kugenda bakunda umupira Faraji kuko nababonye hanga ha benshi mu byukuri baje kwirebera abanyarwanda kazi abagada beza cyane hari yangira ngo urimo kubirebera isura yanyu nayo iragurishwa di uyu ni kizigenza tuyisengeye Jacques abana bake bafite isuku arimo aravurwa uyu ni kizigenza Jacques arimo kuvurwa mu gihe cy'ufite bano basenge meri hano ariko abasore ikipe ya Congo barabugarura hano umusore witwa Lomalisa mu gihe umusore nyine tuyisengeye Jacques arimo kuvurwa n'umuganga w'ikipe Rutamu Patrick mukino urakomeje ndetse na Tuyisenge yasubiye mu kibuga kapiteni w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kosa rikorewe kuri Joel Kimwaki sere ubona wuzuye ufite igihagararo ndetse n'ibigango Joel Kimwaki ariko ntabwo byahujije ko uwitwa Tuyisenge Jacques amucunga akamushuka akamunyeganyezanya inshundura Shot! Arka Konito tokuri bakame. Akonito tokuri ndayishimiye Jean-Luc utifuza ko izamu rye ryaza kujya mu kizinga. Uyu munsi minota 61 itegwe n'ikimwe cy'u Rwanda cyatuzwe na Tuyisenge Jacques. Minota 50 ku busa bwa Congo. Congo yaje kwitegura cyane hakiri kare. Ikaba izaba iri mu itsinda rimwe na Cameroon Ethiopia ndetse na Angola itsinda rya kabiri rizakina mu karere ka Huye kuri Stade Huye mu gihe u Rwanda ruri kumwe n'ibikura nkota bakazakina kuri Stade Amahoro Faraj nibyo koko u Rwanda mu tsinda ikipe imanukiye Dinaria ariko umupira kwa Jihadi Jihadi ukoze ibiki Jihadi ushatse gutera atekereza no gucenga byose biramunanira Meshake kuri inde nziza cyane Emery Bayisenge akaba arengeje uriya mupira byari shot y'igituri Jihadi yeza kwitonda akaritera nizera kuri ya munyeza mu matambi kumbire atari kubasha gusobanukirwa mupira rero ukaba ufashwe hariya abona abafana bari mu byishimo hanga abanyarwanda bari kwigana ala kidiaba kidia mfuke uriya ni umunyezamu w'ikipe ya tupisa mazembe ngira ngo kari gakurikiye nake yihariye wanasezeye mu kipe y'igihugu ariyo mpamvu ataje hano abantu bamubone kuko yari amaze gusezera mu kipe y'igihugu umunyezamu urangwa n'agasatsi kagera ku kibuno karekare cyane aba yararetse ubona agaserebura akinisha ikibuno ariya danse rero ndiriya kubyina ubyinisha ikibuno danse bise kidi ya mfuke nuko yatumye na tumye maze basukurira abakinnyi batandukanye nka pape babitire papinaje mupira utera cyangwa se irazagari nja ziriwa mu ya brezil umusore mukunzi ya nick ndabona agiye gusimbura Iranzi Jean Claude birumvikana ko nawe agiye kujya nyine gukina hari imbere ya Jihadi ndetse na Imran mu gihe hano na Congo Congo nayo ikaba isimbuje Yannick na Mukunzi Yannick Mukunzi ndetse na Iranzi basimbura na bahungu mu kipe ya APFC mu gihe Congo nayo isimbuje rero nimero 11 witwa Tulenge Sindani Ricky akaba asimbuye nimero 10 yitwa Luvumbu Mzinga Eritse kipe yamenwe kongera imbaraga kugira ngo arebe yuko yakwitwara neza gusa nyine Amavubi yamaze gukoramo tayari ni kimwe cyayo yatsiriwe na kapiteni wayo Tuyisenge Jacques minota 50 w'umukino tego cyiza cyane akebeye umupira mwiza nongereho ngo mwiza na umbolenga fitina umuntu akugaburira ugavuga ngo ni pase y'amazi we ari santire ariko yabanje aratuza awumutereka ku kuguru neza maze nayo ntiyamutenguha awuboneza mu nshundura mbere za muryo rwanda ni bimwe bavuga ngo yamuhaye yamuterekeye ibiryo kusa ananirwa kubirya kuko ntigeze amutenguha abandi
akavuga bati yamutereke neza ibyo kongomano bona ko morale yatangiye kugira kandi bijyana peti bona abanyakongomano ko morale yatangiye kugira kubera ko kumyambaro myiza navuga abakongomani baje gushyigikira ikipe yabo bambaye neza Misenge Jacques ya yabacecekesheje kuko nyuma gukira mu gitegura bona ko bakonje ariko ubundi yarafite ikintu kitwa umuririyano bafite umudiho ariko urabona ko barimo baribaza bati none twatsinirwa i Kigali kuko barahita i Kigali nubwo turi nubwo turi Rubavu wero nimero 20 usimbuye Busadisu Gi Basisira wa musore nahoze nitanwe ni ngurube oya ntabwo ari byo ni ngurubi ngurubi kirula kilua Cedric ngurubi kirula Cedric tuzina dushimishije hano tamazina rwose munasoma kumva ayasoma nyibuzu mazina yaba kongomani makusu mundele jama uwanza hari udafite amazina atatu ntabwo biba byemewe ngimbi mampango Christian zairianisation bangala litombo yanik aya mazina rwose ni amazina meza nakubwiraga ko kubyina kuri ubyinisha kabuno byahimbwe na Kidiaba iyi danse bahita bayita Kidia Mfuke kugira ngo intsinzi yose yabonekaga kuri Mazembe yabyinaga iriya danse musore Usengimana Faustin ngira ngo yigaragaje cyane kuri mukino yes uyu munsi yakinnye sans faute akinnye neza mu by'ukuri muri defense na Bayisenge Emery umuntu ko avuga ati kabisa mu gihe mukino wange yemeze gutya byabitanga icyizere ku Mavubi mugihe nyine cyane itangira mu mpera z'icyumweru gitaha ubwo lega fitina aragucengerega aragusubira fitina birogera kwa Yannick Mukunzi Yannick asize inyuma kwa Bayisenge Emery akina neza n'umunyezamo bakame arashaka ahangaha Usengimana Dani ariko bashyira hasi umusore ni Di Maria Habyarimana Innocent bamushyira hasi mpira ni ukwerekeza ku izamu rya Kongo ririnzwe na Matampi Ngumbi Le hafi izamu rye ariko umupira ujya hanze minota ni 67 y'umukino ikitego ni kimwe cy'u Rwanda ku busa bwa DRC igitego cyatsinzwe na Jacques Tuyisenge uyu n'undi mukongomani ugiye kujya mu kibuga rero asimbura ndabona arimo gufunga neza inkweto kugira ngo arebe ko nawe yajya gufasha ikipe arebe yuko ingwe zakomeza kuba ingwe nahoze nsomana abikubwiye kare Faraji ngo handitseho kugipanga ariko nabonye hari handitseho ngo passage obligé cyangwa se ngo ngomba gutambuka byanze bikunze ngomba gutsinda cyangwa se ngomba gucaho ese uyu munsi iyo mvugo muraza kwisubiramo bakongomani turebe ko biza gukunda izamu y'u Rwanda birakomeye shot ariko hanze kona kick bwari uburyo bwiza uyu musore Elina Lina Meshak uyu musore nimero 6 Meshak RTN nimero 10 ni bamwe mu basore bamaze gukonveka mu ikipe y'igihugu ya Congo uteye umusho mpira hari ariko umusore ni Emery Bayisenge banamushoira ariko aritanga umusho tujya hanze ni koruneri rero tewe n'uriya musore koruneri nziza mu rubuga rw'amahina rwa Bakame mpira barawutera ariko ntabwo bishobotse ko umupira ugenda neza umupira no kurengura uganisha ku ruhande rwa Congo nabona Emery Bayisenge niuge kurengura uriya mupira ubona ko intebe bageneye Mackenzie ntabwo yigeze yicaramo uyu munsi cyo kimwe na Ibenge wose ntawe yicara Ibenge ntabwo abyumva ubanza hari aho kugira ngo umuntu atsindwe uyu mukino yatsindwe mu matsinda wenda umwe mu yidakomeye cyane kuko uyu mukino uretse kuba wa gicuti ni umukino uvuze byinshi kuri morale y'amakipe yombi umukino kandi ugaragaza imyiteguro myiza ya cyane nkuko Mackenzie yabitangaje tumubaza tutese urategura ute Congo urategura ute Kameruni ati cy'ingenzi ntabwo ari amakipe yombi cy'ingenzi ni cyane ahubwo ndategura ngo mbashe gukina n'amakipe akomeye uzabura uko nitwara imbere ya Cote d'Ivoire na Gabon na Maroc ariko kuwutsindwa imbere y'abafana b'u Rwanda byo byaba ari sakirirego Faraji nanone gutsindwa kwaba ari ukwitegura nabi oya si no gutsindwa na Congo byaba ari sakirirego kuko ni ikipe u Rwanda ruba rugomba gutsinda tutitaye ku mateka y'umupira w'amaguru ku makipe yombi na Congo ikaba igomba gutsinda uyu mukino byanze bikunze ariyo mpamvu ubu ngubu navuga yuko kuri Ibenge ntabwo umutima uri mu gitereko ntabwo uri mu gitereko kabisa
mbibutsa yuko rero ikipe y'u Rwanda yanganye n'ikipe ya Cameroon mu mukino wabereye ahangaha ku wa gatatu w'iki cyumweru tego kimwe kuri kimwe banganyije aturore yajya ahangaha ni Di Maria ariko baramwambura igera kwa Yannick Mukunzi Yannick acumbikira kwa Jihad Bizimana Jihad arimo arashaka hano atsinze kwa Bayisenge Emery na Fosse bakoze akazi uyu munsi Faraji bakinnye neza mu by'ukuri defense ariko bati warahaririye Di Maria yaragiye abatorotse ariko umusifuzi iyo ku ruhande ati warahaririye umusifuzi bita Banuma Musa kugira ngo kuva mu gihugu cya Uganda abasifuzi kugeza kuri iyi saha ntacyo bigaragaza ko ari abasifuzi mpuzamahanga kuri uyu mukino navuga ngo Theo iyo haza kuba cyane ikipe ya Congo ikisanga mu itsinda riri Rubavu iya mbiyasa abanyarubavu bari kuza ivivamo gute nanga kintu abakunzi benshi umupira w'amaguru cyane cyane abakongomani bakomeje kugenda bibaza ndetse binabababaza bavuga bati kuba tutarakina hanga y'u Rubavu yagiye Jihad acemekera Usengimana Dani ariko bati bararire nibyo hano basifuzemo barasifura neza mu by'ukuri barimo barasifura neza mu by'ukuri kuko amakosa barayabona ama orje barayabona nta kibazo umusore ni Meshak ku ruhande hariya mpira santre nziza ariko ntago abanyekongo babashije kuwutera neza ngo ujye mu izamu rero ni ukurengurwa ku ruhande rwa Congo urengurwa n'abanyarwanda mwemerengiri shuti nk'aba mubona mwemerengiri shuti umusore utsindagiye kabisa uzariyo yirukana agatuza imbere amaboko yayabanze ubona ko ni umusore wuzuye ubona ko ameze neza cyane umusore mwemerengiri inshuti wanyuze muri APR AS Gen ndetse akabumba ari mu ikipe ya polisi ikipe y'u Rwanda ikomeje kwihagararaho yabona n'igitego cya kabiri ariko nikomeza gukina imikino umupira wo gusubiza inyuma ishobora kwishyurwa iki gitego urabona basa nkaho bafunze ibyo jambo ukoresheje ntabwo twaryemera neza kwihagararaho kubera yuko ubundi ihagararaho umuntu wari utishoboye ariko urabona ko Amavubi arishoboye ahubwo akomeza agire confidence n'icyizere ashobora no kubona icya kabiri reka tuvuge ko icyizere bari bifitiye noneho bashaka kugira ngo bafungeho kugira ngo bakomeze kandi n'igitego cya kabiri birashoboka ko bashobora kukibona birashoboka cyane uvanye wenda kuko ngari abakinnyi ubona bafite igihagararo n'ibigango uyu ni umusore w'inshuti Dominique Savio wasimbuwe akaba yasimbuwe na Di Maria arimo araseka ati ngiye kibi cyanjye nacyusije reka rero ntegereze ndebe ko bagenzi banjye baza gutahana intsinzi ariko abanyekongo ni abantu biyemera Faraji nahoze ndimo gusoma nyine kuri ino website yitwa Radio Kapi bavuga ngo mu itsinda ryabo bagomba kuzariye barabyanze bikunze ngo noneho bakazahangana n'ikipe ya Cameroon nayo izaza ku mwanya wa kabiri ngo Angola izaba iya gatatu ngo hanyuma ngo Ethiopia ngo ni ikipe ngo y'abana ngo bakiga umupira uretse no kubisoma wabyanditse nawe Daniel n'uwatubwiye ko bamaze gutsinda ibitego bibiri bakimara kugura amatike bakabona ararangiye bati igitego cya mbere ariko ni hejoro ndayishimiye Eric uyu ni wa musore wazengereje abasore b'u Rwanda Meshake ni umuhanga cyane umusore w'umuwinga ariko w'umuhanga umuhanga kabisa abasore rwose bagaragaje ko bakora ariko nyine ibitego byo byabarumbiye Meshake rero wishyuye igitego cyari cyabazwa ariko mbere y'izamu y'amavubi ariko bakaba bawumwatse neza Usengimana Dani akaba bawumwatse neza bungano turi padu ira rero kaba akomeje hari imbere makinnyi bo hagati b'ikipe ya Congo umupira ukaba ufashe hariya ku bakinnyi b'u Rwanda Imran Nshimiyimana kwa Emery Bayisenge hagati kwa Bizimana Jihad ukoze ibiki Jihad utanze umupira nabi arakwinjiranye Bakame ayaya Bakame akaba arokoye igitego hano navuga ko abakongomani bari batangiye guhaguruka babafana baje bafite ibikabyo barihe barafana ukinnye neza
Joël Kimwaki, allez passer, Jacques Tissé, Jacques Aho pira na Daniel Sengimana. Uno musere. Hano ni amerika arawo le timbrezamo ariko nyine bakamara rya mupira arawo kubita. Hari hari yo kubikosora rero. Jacques Tuyisenge. Yaza kwa kinisha kaguru kimumoso. Yaza kwa kinisha kaguru kimumoso. Umunyezamo akoza kazi. Kakomeye cyane umunyezamo kipe ya Kongo. Ndabona umusore rero Tuyisenge Jacques aryamye hasi kuko yinjiye mu munyezamo barakocorana. Ashobora kuba yababaye cyane. Jacques ugiye gushyirwa hanze, ushyizwe kuri ka gatanda abakinnyi benshi badakunda kujyaho. Bigaragara ko yababaye kuko ahise asaba no gusimburwa. Ese Jacques birangiriye hano muri uyu mukino. Bigaragara ko yababaye. Yaba ari ikibazo gikomeye cyane ku mavuriro gusimburwa. Jacques Tuyisenge. Umukinnyi urangirizamo Joël Kimwaki amera umupira mwiza na Sengimana yaza kwakinisha kamoso ni afa gutera Jacques ntago kuko ategereje gushaka kwinjiramo no gucenga injira mu bakinnyi batandukanye baheta umupira bamutera na none kaba yababaye cyane ku Isenge Jacques uwiza asaba no gusimburwa kapiteni w'ikipe y'igihugu Amavubi ariko nubwo atatsinze kiriya gitego yaratekereje neza Theo kwere mi nabakini kuko yayiminye umwe yayiminye ya kabiri ageze ku munyezamu barahura munyezamu ahita umupira wagongana umupira na umwambura Tuyisenge Jacques akaba agiye nyine kuvurwa ubwo nyine mu kanya araza gushakwa umuntu umusimbura uko basabye ko yasimburwa Jacques wabaye mu by'ukuri umuso umupira kwa Meshak ushubije inyuma kwa Joël Kimwaki uruhande hari abakinnyi b'ikipe ya ninde ni umusore nimero enye hagati mu kibuga ikipe ya Kongo irimo guhanahana neza nyuma n'imibi kandi aha ngaha nta mukinnyi urasimbura bigaragara yuko basaba kwitonda ikipe y'u Rwanda rero hariya niba itarebye neza arabikoze neza arabishobora hariya ariko umupira ugaruka mu bakinnyi ba Kongo aragucenze arinjiye ninde centre nziza ariko Sengimana Faustin akaba awukuyeho neza umupira kwa Di Maria umupira utera hagati uracyabura abawukina ikipe y'u Rwanda bigaragara ko ikiri inyuma di nimwe nakubwiye ngo irimo irafunga aho barimo gukina je defensif rero ntabwo byaba ari ibintu byiza kubera yuko iyo itangiye gufunga ku minota 77 hari igihe ikipe ishobora kukwishyura Jacques barimo kuvura ngo barebe ko yatora mitende akareba ko arinjiye neza umusifuzi ati ntabwo ari penalti ati ntabwo ari yo rwose kuko watakaje umupira na we yahise ahaguruka cyane ngo batamane ikarita y'umuhondo yari akaba ategereje umupira kugera mu biganza by'umunyezamu wa Kongo minota 78 y'umukino kimwe ku busa cy'u Rwanda cyatsinzwe na Tuyisenge Jacques aha ngaha ni handi rero umusore ngo ashaka penaliti ariko rwose nawe yigizaga nkana yashakaga gushyira mu ikosa mwemere kandi rwose mwemereye ari tayari uyu munsi imbereza ariko arawamurura Theo ndakubwira ngo nibakomeza gukina defensif biraza kubaviramo akaga kuva rero mbona Habimana Yusuf ukina muri Mukura niwe usimbuye Tuyisenge Jacques Habimana Yusuf uri usimbuye Tuyisenge Jacques mu gihe ari kumwe n'ikipe ya Kongo minota 78 y'umukino iyi ni iminota mibi ku Mavubi Kongo irimo irasatira Amavubi akugarira Bakame yaryamye tayari Ndayishimiye Eric we ari hasi sinzi nimba yatari ya minota ya Bakame ubundi azwiho cyane cyane y'ibintu bikomeye ikipe igeze mu mage ubundi ibingibi tumenyereye mu makipe y'Abarabu niho baryama buri munota
mu minota 10 ya nyuma ukibaza niba mukinyi ribuze kurangira byari ndetse amahirwe akomeye cyane ya Kongo ariko ishot ryakozwe n'umukinyi w'umunyarwanda ni ninduriya ni Emery Bayisenge waryamye maze ba corneri bakamerike ushobora gusimburwa na Kwizera Olivier urimo kwishusha mwezamu wa kabiri ikipe Rwanda Mavubi Kwizera Olivier mwezamu kwa mukamu ikipe ya APR FC aina yona simbu ya bakame kumukino wabahuje na Cameroon bibutsa ko kuri bench kandi hariho na Ndori Jean Claude nawe bibaye ngombwa yajya muretse ko aza ku mwanya wa gatatu yumvikana rero yuko abanyezamu bose bazakina cyane ko ari batatu ni bakame uri mwiza mu bu ni Kwizera Olivier ndetse na Ndori Jean Claude ndabona rero bakame yahagurutse nyine byari kugira ngo n'ikipe nyine banzi humeke kuko urabizi umupira w'amaguru ntago habaho time out cyangwa zikagaye ko guruhuka no kwisuzuma akenshi rero byanze nyine umunyezamu arakabaha rero byari imbere y'izamu ni bwa buryo bwari bubonetse bukomeye cyane ariko sinzi nimba ari Bayisenge Emery uryamye ashyiraho inda aravuga ati ni umugongo nawe ushyiraho n'ivi narishyira ariko igitego ntikigemo gusimbura abandi ikipe y'igihugu y'u Rwanda Celeste ndayishimiye asimbuye mwemerengirishuti usimbuwe na Celestin wabonye mwemere ukuntu aba yirukanka afite kabari hariya akagira n'amaguru hariya umusore umusore w'imorokoro umusore uhorana morale akaba rero ahereje umwanya umusore yishimiye Celestin w'umusore beza cyane mwemere unakunzwe mu kipe y'igihugu kubera morale atanga we n'abakame birumvikana rero ni Celestin ndayishimiye imbere za muri Rwanda bakame yasohotse birakomeye ariko ni hejuru abakongomani izamu ryabananiye uyu munsi ntabwo abyumva umutoza w'ikipe ya Congo muri staff igizwe na Raoul Shung Florent Ibenge Karambay ni umwe mu bakinnyi batwaye igikombe cya Afurika mu kipe ya Congo Kinshasa ikitwa Zaire naho nkabona ari ahangaha rero yica nyine ba Raoul Jean Pierre Shung wanatojeho igihe gitoya Amavubi Raoul Shung agatoza ikipe ya nama mahimika mukorera izina cyane ya Lyon Sport uretse ko nyine nyuma baje gutandukana nabi kubera ko hari amafaranga menshi ariko n'abanyarwanda bacu bagomba kuguha hangana bakundanye ntabwo bakwangana n'umuntu mutarakundanye cyangwa ngo hazimu watse nibyo kabisa nibyo ngibyo gusa ntago bazamwibagirwa kubera igikombe cya sekapa yabahesheje muri Zanzibar kombe bafite kugeza ubu ngubu bareyo ikizibagirana 98 umutoza wari uyoboye abasore nka Jano Witakenge abasore babikoze kandi babigeraho Raoul Shung wahembwe kuba umutoza wungirije mu kipe y'igihugu ya Leopard du Congo ndetse akaba afatanya n'uwitwa Zahera Mwinyi ndetse n'uwitwa Mukeba Chiko na Kimoto Papi uyu nguyu akaba ari préparateur physique sinyo kunonora imitsi y'abakinnyi niko bamwita mu kinyarwanda cyangwa se ahubwo ngira ngo twatugiye no mu kirundi kuko n'igihe indimi zivanga inota ni 82 kimwe cy'u Rwanda ku busa bwa DRC Bayisenge Jacques ubabaye cyane ubona ko yababaye mu by'ukuri arimo gushaka igitego cya kabiri nyuma yo kwishyiriramo icya mbere yatsize ku munota 50 w'umukino akaba asigiye Amband umusore wa Bayisenge Emery ubu niwe kapiteni muri ino minota ubu tuvugana haya mpira no kurengurwa n'ikipe y'u Rwanda Amavubi ndabona Ombalenga Fitina ari ugiye kurengura uyu mupira Fitina watanze pase y'amajyambere agatsinda igitego ndavuga Tuyisenge Jacques aho umupira mwiza na Ombalenga Fitina centre imwe umuntu agukebera ubundi ukirwariza nawe kino w'amateka w'u Rwanda na Congo kino mu by'ukuri ushobora kuza kurangira abanyarwanda bamwenyura mu gihe urangiye gutya byaba ari n'ibihe byiza ku kipe y'igihugu Amavubi byaba ari no gushaka umwanya mwiza ku kipe y'igihugu yahananutse ikava mu myanya ijana ikaba igeze muri 90 kuba rero Kongo Kinshasa iza mu myanya ya hafi u Rwanda ruyitsinze birumvikana hariyo byatanga kuri iri rutonde ngaruka kwezi rushyirwa ahagaragara na FIFA uko amakipe yakurikiranye hakurikijwe imikino bakinnye
iyi friendly game nayo rero ikaba ari mu mikino navuga uza kuza kubarwa doreko ikipe y'u Rwanda kugeza ubu abafana bayo nubwo bacecetse ariko ni ikipe ikomeje kwerekana yuko abafana igihe cyose izabari bahagurutsa nyuma yo kuva muri Sekafa bakaba barabonye umwanya wa kabiri ese u Rwanda ruraza kwitwara rutse muri CHAN 2016 uyu ni umwanya mwiza rero ku banyarwanda wo kwakira cyangwa se gutangira gutegura na CHAN kuko nta handi hantu wabona stade enye ziri kuri standard cyangwa kuri ubu buryo muri aka karere bivuga ngo na Guinea iherutse kwakira CHAN 2015 yabonetsemo stade yakira abantu 5000 bivuga ngo rero stade ya Rubavu yo irakira abarenze 5000 yes urumva rero ko ni ikintu cyiza cyane ndetse ni Rubavu babonye stade nziza mu by'ukuri stade ifite amatara nakubwiye ngo ubu ngubu n'agasimba kagenda hasi urakabona utaye igiceri kukibona biroroshye ni ibintu mu by'ukuri ubona ko bikorwa remezo hano kuri stade imeze neza yajya Usengimana Dani uno musore yongeye gutakaza baro Usengimana atsinze umupira kwa Bizimana Jihade na Yusufu Yusufu aranyura he Yusufu baramwambura neza suri ikipe ya Congo ubona ko Amavubi arashaka igitego cya kabiri ibyo nakubwiraga nibataka biratuma abakongomani bagira igihunga batinye kongera gusinya igitego cya kabiri nibyo byari bibaye ahangaha ariko nibakinira inyuma abakongomani baragasangayo birumvikana nibakinira imbere kongera asubira inyuma defense irananirwa bityo rero biratuma hagati hakora cyane nibakinira iwabo bityo byatuma ikipe y'u Rwanda nitasa igitego cya kabiri ariko ishobora no kurangiza ifite itsinzi y'igitego kimwe aka ni akazi ka makenesi kugira ngo abwire abasore be bakina umupira batuje nibashaka birinde kubona igitego cya kabiri wenda ariko bizere ko icya mbere bagihagazeho neza ibyo rero biragaragazwa n'uyu musore utangiye kwigaragaza muri ya minota ye ubundi ngo agira DSM Souffle mu minota itageze no kuri itanu ngo umukino urangire uwitwa Ombolenga Fitina arimo kugenda yerekana n'ingufu n'umwana ukiri muto ariko ingufu afite ntabwo wamenye uburyo zikoresha mu minota rero 3-4 umukino uraza kumurangiye bigaragaza ko u Rwanda nirukomeza kwataka nirujya gufunga ibyo navugaga mbere biraza kubyara umusaruro abafana babona ko n'abari bari hanze batangiye kubemerera kwinjira imiryango yakinguwe rero kugira ngo abanyarubavu birebere stade yabo birebere umupira birebere Amavubi bimwe b'ikipe itari yakinira umukino mpuzamahanga hano ariko imikino imaze gukina hano ibiri ya gishuti ikaba imaze gukuba imikino mpuzamahanga yagombaga gukinira ahangaha yes birabyita imbabazi rusange rero bose babaretse baraza kugira ngo birebere nabo nyine barebe kuri ubu buryohe bw'uyu mukino minota 87 y'uyu mukino ni kimwe cy'u Rwanda ku busa bwa DRC ni Usengimana Faustin abanyarwanda usanga hano 90% amazina yabo barimo imana uhere kuri Ndayishimiye mu izamu ujye kuri Bayisenge Emery ujye kuri Usengimana Faustin mbere za mujyi Rwanda ujye kuri Bizimana Jihadi ujye kuri Habyarimana Innocent Ndayishimiye Celestin Usengimana Dani Usenge Jacques Habyarimana Innocent bose ni imana ngira ngo rero niyo mpamvu niba no kubasapotinga kugira ngo iyo mana dusengere akomeye nahoze mbireba mu magare ariko nabona rwose ni nako hari n'abana batumye kuvoma binjiye muri stade kubera uburyohe bwa football kubera uburyohe bw'uyu mupira abafana benshi hano bakaba batangiye kwerekana ko bishimiye iyi kipe y'igihugu Amavubi iminota ni ibiri gusa ngo 90 irangire igitego ni kimwe cy'u Rwanda ku busa bwa Repubulika Iharanira Demokarasi aya mugere iminota ibira mikeya kugira ngo harabura iminota ibiri gusa kugira ngo igihe cyagenewe umukino kibe kirangiye reka rero turebe uko amabwi kuri umukino uza kurangira kuko kongere ashaka kwishyura Amavubi arashaka icya kabiri cyangwa se rero kugira ngo igume kuri kimwe ariko nitsindwe mbere y'izamu biracyakomeye Badoni Atar ishot ariko sere mu Rwanda barahugarura minota ni mibi minota ni mibi ku Mavubi birasaba kwitonda cyane ndetse birasaba kwitonda umupira ujya hanze nibyo no kurengura ikipe y'igihugu Amavubi birasaba rero Amavubi umunota umwe gusa ahubwo ni amasegonda mu gihe mu kanya bari bazamuye iminota y'inyongera
ndabona umusore cyane hasi hariya kipe y'u Rwanda ikaba ikomeje kwiyobora cyangwa ngira ngo abanyarwanda bose abasigaye mu rubona bari mu mahanga ntabwo twabura kubabwira ngo big up ku banyarwanda kuri support yabo bagaragaje hano kuri stade Muganda big up ku kipe y'igihugu nayo ikomeje gushimisha abafana bayo ntabwo twabura kubivuga kandi ko ndetse n'ikindi gihe kizaza w'icyitegererezo ndetse binabere isomo abanyarwanda bagiye gusigirwa stade nyinshi kugira ngo bayibyaze umusaruro umusore bizimana jihad urimo kuvurwa hariya mu kibuga hagati Amavubi yitonde kuko ashobora gutsinda ariko ugasanga agize imvune ashobora kubabangamira mu mikino ya cyane biragaragara gusaba yuko mu by'ukuri bareba niba koko abakinnyi batavunika cyangwa se bakavurwa ku buryo bukwiye kugira ngo weekend itaha batangira cyane bazabe bameze neza ikarita y'umuhondo rero yeretswe umusore Bizimana Jihad bavuga yuko ashobora kuba yari arimo gutsinda umukino ikarita rero zikaba zimaze kuboneka uyu munsi bitandukanye n'umukino wahuje ikipe y'u Rwanda n'ikipe ya Cameroon nta karita nini yabonetse bivuga ngo ni umukino w'indyango urye ni umukino w'imbaraga ni umukino navuga ko ufite byinshi waruhishiye abanyarwanda kandi werekanye ko wari umukino ufite agaciro kuri uyu munsi aya minota 90 yo akabongeraho minota 5 minota 5 yongeyeho rero Faraji kugira ngo mutumenye ngo abanyarwanda bari barabwira insinzi rubavu no mu Rwanda hose ya minota bita dakika za majeruhi cyangwa se addition time cyangwa additional mu ndimi z'amahanga cyangwa injury time ayaya ntabwo rero ni ukwitonda kuko Ibenge ntabyumva Flora Ibenge umutoza w'ikipe ya Leopard du Congo ati murakora iki twaje dushaka gutsinda none ntabwo murimo kugira ngo twereke abanyekongo twahuruje uyu munsi bari burare mu karere ka Rubavu abandi bagataha kuko bafite ubwo burenganzira ariko agahinda sinzi niba baruza kugatura amahoteli umupira rero kwabugeze hariya imbere ariko abamyugariro b'ikipe ya Congo Kinshasa bakaba babyitwayemo neza ntabwo yigeze bakomveka Joel Kimwaki ubundi wakinye defense nk'iya Cameroon ubundi begeranye asanzwe akina muri Ajax ariko wagaragaye mu kipe y'igihugu nk'umukinnyi ukina kuri kabiri abanyarwanda rero undi nawe akaba aryamye hasi n'induriya umusore uryamye hasi akaba rero akomeje na mukunzi yanike ni jihad ninde kipe y'u Rwanda iminota 5 y'inyongera bamuzaniye burankari ati ntabwo njyewe ndi buyigeho ariko barakubwira ngo byanze bikunze jawodi ni Bizimana Jihad umusore wigaragaje umusore wa hano mu karere ka Rubavu ukomeje kwitwara neza muri uyu mukino mu minota y'inyongera rero hano 5 bongeyeho minota 2 ikaba imaze kurangira navuga ko ari minota 3 isigaye abaganga hano ndamubona Hakizimana Musa na timu mediko bakomeje kugitwaramo neza pirurengwe na meshak Kalisa Rashid nawe umusore ukomoka mu karere ka Rubavu simbe mwene wabo akaba abaza umubyeyi wakwiye imbere za Marco pira hanze no guterekwa mu wa kabiri abakongomani hano batangiye gusohoka barimo kwibaza n'iki kitubayeho batangiye kubyina ngo n'iki kimbayeho bigendekeye bite abakongomani bari baje bavuga ngo turabatsinda bibiri siko byagenze umupira utawe imbere n'abakenye na Usengimana Foste umupira imbere ariko ntabwo abashije kuwukina neza hagati mu kibuga turapa Celeste ashimiye Celeste turamuramure atanze hano ashaka guhereza ninde umupira no akaba ukinnye ariko ni ikosa Habimana Yusufu akoreye myugariro Bampunga Ruturi Pedro uwo rero ni mwemere ngira inshuti wasimbuwe imbere y'izamu ry'Amavubi aragucenze tayishoti barawugarura ninde ni
Tesantri aria ariko abasore bamavubi barahabaye shoti bakame awufata neza big up amavubi amashimeshi cyane ndayishimiye Eric bakame umupira urarangiye kuri stade umuganda nabivuze kuva mbere ekipe ya Rwanda ni ekipe nziza ishobora kuyifata neza muri amashano ya shano uyu mukino wafashije iki nk'abanyakongo oya twebe twagira ni match ya entraînement twabonye makosa twakoze ishobora gukosora tukayifata neza amashano ya sigara kongo mwatwaye cyane 2009 mugarutse muri cyane ahangaha mu Rwanda muri hahaye mbahirwe muri uyu mwaka dufite amahirwe yose kongera kuyitwara birashoboka Bonu chance rero muri cha. Tuzayitwara Rwanda kaifata. Ndabe bizara bizi. Sawa. Kamari Jean Pierre ya urushungu twaganiraga nyine atubwira mu byukuri uburyo yakiriye ko batsinzwe n'u Rwanda. Ndi kumwe na Bayisenge Emery wabaye kapiteni w'ikipe y'igihugu uyu munsi nyuma yaho Tuyisenge Jacques yaviriyemo. Emery gutsinda Congo urumvise mu mutima wawe. Ah mu byukuri ni byishimo ntago nta muntu ko mikubwira uko mu byukuri gutsinda ekipe nkingi Congo ni ikipe ifite amateka muri Afurika kandi tutirengagije ko ari derby hagati y'ibihugu ni nkako navuga urumva ni byishimo iyo utsinze derby nkingi nibyo ni amakipe yahora ahanganye ariko yari umukino wa gicuti gutsinda Congo atwaye cyane 2009 Congo iri imbere ku rutonde rwa FIFA Congo ifite abakinnyi bakomeye n'abaprofesiyoneri murumva bibongereye imbaraga cy'imbere ko mukina mutangira cyane muri weekend itaha ni bitwongera imbaraga nyinshi cyane ubwo ubivuze kuko ni motivation nini cyane gutsinda ekipe nk'iyi ni muri make ni preparation nziza kuri twebwe ku ikipe y'igihugu Rwanda na motivation nziza ku banyarwanda bose muri rusange by'umwihariko ku gihugu cy'u Rwanda cyakiriye kigiye kwakira amarushanwa ya cyane by'ukuri ni motivation iri ku rwego rwo hejuru bikaba n'ibyishimo ku bakinnyi ku giti cyacu no ku banyarwanda ikaba ni kwipima kwiza ku ikipe ikomeye nk'iyi ukayibona y'intsinzi uyu nawe umukino w'amateka bitewe n'abafana baje ahangaha uyu munsi niba bambere mu mateka y'iyi stade babafana nyuma ranatsinda abafana wababwira iki uyu munsi mu by'ukuri ni kado nziza navuga duhaye ino stade niko navuga ni kado nziza duhaye abanyarwanda ni kado nziza duhaye by'umwihariko muri rusange byose ni byiza tukaba